urambwira n'ibyo kiganiro cyari ko cyari kubaho bafashe PFLA muzana papa cyangwa nakibonye nanjye nakibonye kirekuriye se aya bahuje nyina abantu ibintu bitahuye sinzi niba nyine nagaruka kuvuga ngo nago banganya n'iki ariko imyumvire atandukanye tarukuregura none nyine ubwabo nago bakuye guhura suko ntaje yabanje kumva yuko atandukanye nundi niba arabonye interview ni PFLA bwa mbere abanje aravuga ati uwo mwamuje nawe se generation zimwe ni caguwa ndi caguwa ni magazi umva hotel abazanyemo n'ikintu cyo kumupinga sine nawe ni umuntu uri nyine uri deep mu myandikire twajyaho tukavuga ngo bigendanye nanjye uburyo mba ndi deep za style dukora ureze ko nyine hari utuntu murusha si ukwirarira cyangwa ngo niyemere sino kwikira sino rutuntu murusha nyine nariya ushobora kumubwira aze muri imba ngashaka nk'umuntu w'instrumentalist umucurangira nka gitari akabyanga kubera iki yaga mana nkunda kandi nje nizera singupingana n'ubwonko unenga ndagukunda kuko ndagusenga ubyumve neza urusuru ubanza nakuze numva kuruta byose ngo ibiba byose uba wabipanze kwaka kanje niwe wabyanze mana mbwira menye cyo wane kuva hano kugera aha ari indirimbo kuva aha kugera aha biraza kuba bingana no kuva aha kugera aha kuva aha bikaza nyine ubwo urumva iri kuririmba wenda ukarenza abandi bose baracyitinya baritinya ariko sino kwitinya nane ubwo mba mba wabasebya bro uzagerageze byibura ushake mwe ubundi arya muzasubira ku ishuri ryari shade zasubira yo harabura cyumweru ese ubundi aguhuza nande na nago yaje reka ubwire umuja muri kristan yego ushobora kubikora ariko nago bitewe nyine n'uburyo akora hip hop yemba mbona na wari muri lyrics nyine wahatari ufite lyrics z'ubwenge kandi utagira n'ubwoba niwe mujiye kumukazana ati muzehe nguye umwana dukundana sana utangira kurabye indi minyumura mujyana nsiga mu gahinda rwose ucana inyuma mama wibabara bari boni benshi no mu Rwanda igihe kizagera ubona undi nawe ugukunda Ntajya musuzo kurike JB Rwanda se rikomeze neza cyane kugira umucegezo byatandukanye mu gihe pamujyaruguru rasazo none bingira zo no mu gihe wa Kigali twizere kumeze neza cyane bro men wambaye ishati nziza yanditse ngo supreme nimeres kabisa ni umugezi gusoma ngo supreme sha byose buri icyo ashatse kuvuga abantu babacyumva babavyumbiye bimeze bite mana uburyo dutangira urabizi cyane Okay yo ngo mana nkunda kandi nje nizera singupingana n'ubwonko unenga ndagukunda kuko ndagusenga ubyumve neza urusuru ubanza nakuze numva kuruta byose ngo ibiba byose uba wabipanze kwaka kanje niwe wabyanze mana mbwira menye cyo wanenze nataye cyuya niri nzu ubunebwe mana mbwira niba narayo byinzira narakomeza guhobagira mbwira niba nararemewe kwikorera imizigo yose teretse ku nzira inkoni hiri gihe yanjye ubanze itagiteretse ku mashyiga basi humuriza injiji waremye zikanguke zumva ibiryoshye Injizo se zikamuke zumve. Zumve biryoshye. Kabara nkubimeze bite? Cyana amahoro. Derukana kera. Kera cyane. Wabanye comment bakubwiye. Eh cyane cyane. Yabana hano amaze kuba mu rugo. Eh. Umuntu araza kisanga. Nkabiza. Kunyundo bimeze bite rero? Sha turashima Imana. Bino biri kugenda ubumenyi buri kwiyongera gake gake. Nago byahita bizamukira rimwe ariko gake gake biragenda bikamira fresh. Ibiraka. Gake gake nabyo biraboneka nyine bitewe n'uburyo kera twakoraga urumva nga kera kari agasede agaflash ariko kubera hariya umuntu amaze kugera mu buzima bwa live music n'iki kandi kubona nanone ahantu ukora live music mino minsi ya covid n'iki ni gakeye ariko biraka biraboneka niba ujye ureba nko kuri channel yanjye n'iki ndapostinga kwibura kabiba byabonetse ejo bundi wakubitiye imbere ya miss yari bimeze fresh kabisa wamubonye gute se bundi miss rwa si cyuma se crash ni crash wa buri ni icyifuzo cya buri musore ubizi se wowe koko se cyane ese undi mumubonye mwamwakiriye gute ndabizi ko mwemera ibyana eh ubundi hari atukimubona urumva hari abantu benshi cyane hari haje abantu benshi bari muri showbiz baraki ba crema ba David bayingana ba miss urumva ba miss hari miss ubu ngubu ehe hari n'uwa talent hari n'igisonga cy'ambere n'icyakabiri nibya n'icyakabiri urumva bya nyine byari ibyishimo bya hatari wora kubise rero yewe ndatwara kubise harashya ubu ngubu ntago uzamera nk'aba baraperi twadufite abandi basanzwe usanga kubita live iminota ibiri etavuga ati wapi kabisa muzamure playback oya
aho bigeze urumva ikintu baye mu mwaka umwe wa kabiri hari n'indirimbo inegereje ndako sindarangiza urumva bigenda biba ubuzima bwawe ku buryo mbere icyari CD ni cyo umunumvaga yishimiye ariko ubu ngubu byaba arandi mahitamo nyine aje ari aya kabiri ariko atandukanye no kuba yambere ari live ese ubonye ishuri ugiye kwiga wabasha kwiga nibihe bicurangisho wabashe kwiga ye gucuranga piano na gitari n'ingoma gake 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 kuki wemeye gukomeza muri hip hop base niba nahindura oya nago ngiye yo na focus nze kuri hip hop gusa kubera ko ushaka kuba umuririmbyi na ahantu ugira wikumira yego urumva niba ari hip hop yawe urayikora fresh ariko urumva nk'ubwo mu gitondo yo tugiye wenda nko mu warm-up ukora mu warm-up y'amajwi naga abandi bajya gukora ngo sigara uryame iyo bari kwiga gupicinga ama techniques yo kuririmba ntabwo bajya kubyiga ngo usohoke urumva ugomba kubyiga ariko nayo kuri bya bindi byawe bya hip-hop ama rhythm ama rhyming uri kumva ibintu nk'ibyo ngibyo byose nyine guhindura ama pattern yuri muri kura pa techniques nyine ziraho nazo uraziga nyine byose ukazamurira umuziki cyarimo ubuzima bw'abastari cyangwa se abantu b'abastari hari mu kibugo bumeze urumva hari ingenzi z'abantu batandukanye urumva haba hari abacuranzi abaririmbyi ababanje muri industry abavuye nyine abavuye mu rugo batazi nyine naho biva naho bijya urumva nyine aba harimo gusharinga ya experience aba hari bakuru bacu abo badani ba Dereke muganira nyine bakakwereka nyine inzira ibintu bicamo aho wanyura aho wakomanga gake gake umustari muhari ikigo cyose cyemera aka kanya ninde of course urumva ni Dani na Dereke ni na Dereke ubwo no kubyana barayoboye kubyana se barayoboye ariko urumva nyine nago babijyamo cyane ariko ibyana byo nyine urumva babihari nuko nayo wazi ukisanga nyine umuntu n'umuntu ubwo nayo kucyana umeze neza cyane aga ari ibintu byanjye cyane ngiye byo wararetse hagati ya Drake na Dani ukundi byana cyane nende ukundi byana se sinzi ukuntu ro bimeze aho nawe ngiye kujya muri life cyane y'abantu ariko urumva umuntu nka Dani ni umuntu nyine ubufite igikundiro nk'umuntu wakoze indirimbo z'urukundo nyinshi zikunzwe abagomba kugira ngo bamukunda Drake nawe ku ijwi rye ntago aba bakunda babura ntago babura baba hari benshi cyane harya ubungu ugeze mu kangahe ngenda ndi kurangiza uwa mbere urimo kurangiza uwa mbere uziga imyaka ingahe itatu covid yaradusibiye undi mundi mwaka ubu ugeze mu wa kabiri ubu ugiye kuza hanze gutwika ariko niyo nzira uri mu kigo imbere umuziki urawumva urawubona wabambaye amayekuteri iki hip hop ihagaze gute ariya mu kigo we no hanze reka tuvuge hanze mu buzima busanzwe hano hanze rero ukuntu hip hop uhise uneguka nibyo nashakaga katweguke rwose hip hop ukuntu imeze hano hanze ibintu byarahindutse yego urumva nk'umuntu nka hip hop yakorwaga mbere cya mbere cyabaga kibanjemo ni lyrics yego ziri hadiko cyangwa nyine z'urukundo ariko nyine zifite strong message yego ariko ubu byarahindutse ubu bintu byose message ntabwo ari igikonta cyane ama melody injyana ziri update nyine umuntu iyi akumba kwi updatinga aho nyine bitandukanye n'izo twakoraga mbere hip hop full ibintu bisanzwe nyine biraho ariko ubu ngubu byabaye ngombwa ko abantu bakora n'ama drill bakora ama trap ariko message nizibande bo bagakora ibintu biri melodique noneho n'ibintu nyine n'imvugo sijumije cyane ari new na old iyo ubona bass yagize ikikora mu ruganda rw'umuziki nyarwanda oya urumva aho nta nubwo ari na stress bazigomba kugereranywa yego kubera ko old school nyine tuzi ibihe byayo tuzi inzira baharuye ariko ubundi ari ikibazo mfite gitoro old school abenshi iyo tuzi old school twumva kare ba bantu kuvuga naburaye naciye ku mwana gutyo ariko abahanzi benshi bo mu Rwanda hari abagiye dufata nka old school bagiye barimba urukundo rwo burani old school ubundi old school ntabwo ari style y'injyana ntabwo old school ari ukuvuga ngo waririmbye ngo hip hop ngo wararakenguriko oya old school ni ikintu cyose gikuze buriya na ziriya ndirimbo za ba The Ben za kera za old school ntabwo old school ari injyana ubwayo abanyarwanda twese rero turabyitiranye benshi iyo tuvuze ngo tujye ndashaka za hip hop old school tujye twumva wenda amaganya ego rusumba nzika ego oya old school
ahubwo impamvu ntekereza ko babyita old school no kubera ko urumva bakoze urumva hari source ya hip hop bakoraga yavaga yari muri Amerika ugasanga ni mu myaka ya kera noneho bo bashaka ngo kuyikora muri icyo gihe bakavuga ngo reka dukore old school z'abakera noneho twebwe nabo ubu ngubu bikomereza muri aritime yo kuvuga ngo dukore old school ariko ntekereza ko old school ni ikintu cyose n'umwenda nk'ubu ikigomani old school bitandukanye n'indi myenda mishyashya nyine abantu bavumbura mishya nk'iya ba motion iki ibarama new school ariko yo na mo school la scene era kwemeje shaburase niko birira ndabaza shana hagari ko birira buri umuntu aramutse nyine umuntu wundagira uburyo analiza umuziki we yego umuntu iyo uri ubwambere uje nyine usona mu matwi y'abantu ntabwo umuntu yatagufata ngo wa wundi wagize igihe kinini cye cyo kwimarika mu bantu yabonye time ye yakoze byinshi nyine byatumye abantu bamenya bakanamukunda sinekereza ko ngewe uje ako kanya mwazita nyine mitira muri ako kantu ka button iki byonyine no kugira ngo umuntu sounding mu matwi yawe bwambere tumukunda ntabwo ari ibintu byoroshye ariko abanye comment nyinshi zikuvugaho ngo urashoboye oya nyine ni gake gake kubera ko mundi nani ubwo nespectingaga abaza kuvuga ngo wenda ndushara scene we washakaga bagutuka nyine harabete bako sibyo mvuze ikintu navugaga baretse ngo ikintu navugaga yego ikintu navugaga ntago nge nigeze nespecting umuntu se ngambire ngo urushara scene ngo iki nge nespectingaga ko nyine zira i comment izabonetsemo nyinshi nawe ni barazisomye izo nespectingaga kubera ko biragoye ko kwazi nyine nkuko nari mbigusobanuriye kuza ngo uhangane n'umuntu bwa mbere ubushize naguhaye urugero nakubwiye tubaye ufana maniyo sibyo hakaza stock city igatsinda maniyo yego nago we wahe tujyaho ngo uvuge ngo maniyo ngo ndayanze ngo nyivuyeho ngo ninswa kubera stock yayitsinze oya ni gake gake kandi stock nabwo nago we tuvuga ngo ugiye kuyifana ngo kubera ko yatsinze maniyo ako kanya kugira ngo ufane umuntu umukunde bitwara igihe bisa n'ibi n'umuntu yubaka so gusa ikingenzi ni ko umuntu niba hari umuntu abantu bakacinga vibe y'umuntu bakumva niba bizi cyangwa atabizi nekereza ko abenshi aravubumye ku bintu bishoboye cyane ubu ni nde muntu wifuza ko mwahora muri bato muri bato yego hari ikintu rotaza abaraperi wo mu Rwanda niba ari kudashobora sinzi ntago ndi kuba blaming ariko bagira ubwoba ushobora ko uri kubyumva ko ngo muri bato wahura nande ariko kugira ngo bibe biragoye kandi simbona ko umuntu twari guhangana yari rasine kuko rasine nawe ni umuntu uriri nyine uri deep mu myandikire twajyaho tukavuga ngo bigendanye nange uburyo mba ndi deep za style dukora uretse ko nyine hari utuntu murusha si ukwirarira cyangwa ngo niyemere sino kwikira ndase na rutuntu murusha nyine ntago yahita abasha kutwumva kubera za skills abadafite yego so kumusebya cyangwa kumukasa ariko nk'ubu ngubu hari ibintu abadafite pe nko kumva ko afite ritim ushobora kumaza ritim uri gukoreraho niyakangahe na we just arandika kuko afite iyo skills yo kwandika ariko kwa gupanga ibintu bye ngo bize kugira ritime bize kuba bi rhyming ahindura amapattern nuko oya lyrics ndazikunda pe nyine suvuga ngo ni gishego ngiki ariko nyine ajya deep myandikire ariko nyine hari n'utundi tunabagomba kuzamuraho nyine nka buriya ushobora kumubwira aze muri imbano ugashaka nk'umuntu w'instrumentalist umucurangira nka gitari akabyanga kubera iki ntaga bari shuba ko nyine urumve uri gucuranga niri kuri ritime yego ukamenya ngo hari 1 ukaza gufunga kuri 4 ritime igenda yisubiramo ugasanga mundi sinzi ko nabigusobanura undi bavuga ko music is divided into inco majors muziki ugabanyijemo ibice bingana yego tuvuge niba kuva hano kugera aha ari indirimbo kuva aha kugera aha biraza kuba bingana no kuva aha kugera aha kuva aha bikaza nyine ubwo urumva iri kuririmba wenda ukarenzaho hari ukuntu kugira ngo byumve niyo uri kuririmba hari ahantu hajya kike sibyo none hari igihe uririmbuka kike igakubita ariko wo kiri kurapa sinzi nibyo kinyo ko cyo aho ba warenze ritime ubundi bibango ni contrate ariko ari nko muri studio wamuhaye nka beat ashobora kugendera kuri iyo beat akandika akabikora ariko ari ibintu byo ku improvise gukora ko kanya akicara ukaza no mu guitarist akamucurangira ku improvise yahagwa ahagwa kabisa ariko nyine iby'ingenza basics zizirahari arabura gake kwiga ho nkamenye live no kubijyamo nyine aki updatinga akamenye ibyo nkora bikorwa gute uko hari abantu bazi ngo formule na ko hip hop na formule igira n'ubundi bose niko bavuga hip hop na formule kandi hip hop iri muri style zisaba formule
bizisaba imyitozo ikaze kugira ngo ufate umwuka bisaba nyine ibintu byinshi nyine ntago nekereza ko ibyo bintu sikose kubera ko nyine hip hop akora ntago ari tuvuga ngo hip hop wenda ajya hana ari yakubyutinga yakunze hip hop arayikunda n'iki ariko nyine ibyo akora asabwa nyine kugira utuntu nyine ahinduramo duke ariko nyine mu muhanga niwe muntu wombona twari guhangana abandi bose baracyitinya baritinya ariko sino kwitinya nanubwo mbamba wabasebya bro uzagerageze byibura ushake mwe ubundi arya muzasubira ku ishuri ryari tuzasubira yo harabure cyumweru ese ubundi aguhuza nande na nago yaje ndakaba ubwira umujya muri Kristanda yego ushobora kubikora ariko nago bitewe nyine n'uburyo akora hip hop iyo mbambona na wari muri lyrics nyine wa hatari ufite lyrics z'ubwenge kandi utagira n'ubwoba niwe muji bita extra sinzi niwe muntu extra ndamuzi sha reka ubwo reka ndeze ni umuhanga kabisa extra hano ufite nimero ye reka mbaze ndebe niba narayisibye cyangwa nkifite oya hari yamfite nange sinzi niba akirimo extra we namuvugiye ariko nyine akora hip hop nzamuvugisha mbere yo kugenda ku ishuri mumbabare mukubite so ejo bundi ari kigana ndayifiterwa na rimwe karindwi ebyiri sinzi yamfite buriya nange reka na rimwe karindwi ebyiri ndabona ari mfite urimo kwireba ejo bundi ari kigana nabonye urambwira niba icyo kiganiro cyari kuba cyangwa kitari kubaho bafashe PFLA muzana papa cyangwa nakibonye nanjye nakibonye kirakuriye se aya bahuje nyine abantu ibintu bidahura sinzi niba nyine ntago ari kuvuga ngo ntago banganya n'iki ariko imyumvire atandukanye generasiyo sizimwe generasiyo ntago ari zimwe kabisa utarukuriye guhura n'undi nyine ubwabo ntago bakwiye guhura suko nta singiye kuvuga ngo harimo umuswa yego harimo umuhanga n'iki kubera ko nyine bose barashoboye kuri level zabo na papa cyangwa ni umuhanga muri hip hop cyane uko hari abantu njya mbona bashaka kubyidutishwaho ngo ntago ari umuhanga PFLA ni umuhanga ariko nyine generasiyo ubwazo ni ikibazo urumva ufafashe bulldog ukamuhuza na PFLA ugafata rasino nako ish Kevin ni papa cyangwa ni generasiyo ariko nyine guhura n'imyumvire n'igihe baboneye izo fame uburyo iyo fame imyumvire itandukaniye rero uko umwe umuziki yawukoze industry imeze sekunda ari kuyikora bimeze kuko ibintu birarite bihari nuko papa cyangwa ahagaze neza kurusha PFLA oya reka nkwereka we nugiye kujya sibyo ngo kuko ngo ngo tuvuge habaye hari ikiraka ibyo kwamama nyine umuntu uba twavuga utunzwe n'umuziki kurusha undi aka kanya yego papa cyangwa atunzwe na music kurusha PFLA aka kanya yego PFLA yatunzwe n'umuziki igihe kirekire papa cyangwa atara ariko ushobora gusanga nawe ayabona mu ibanga oya buri ibyo bintu byaje ku ibanga nyine ntago ngiye mbibara kuko simbizi ibyo nyine ni ibanga ariko iyo turi kureba ibintu nyine bihari yego ibihari nibyo twe turi kubara papa cyangwa atunzwe n'umuziki kurusha PFLA aka kanya ntabwo bahura se bagaciringa kuri generasiyo zabo okay nyine ni imyumvire iyo umwe yaje yabanje kumva yuko atandukanye n'undi niba arabonye interview ni PFLA bwa mbere abanje aravuga ati uwo mwamuje nawe si generasiyo zimwe ni caguwa ndi caguwa ni magazi umva utari bazanyemo n'ikintu cyo kumupinga kumusuzugura iyo generasiyo zapinganye babyapfuye hip hop mu Rwanda uribona gute no y'abantu babandi bakera sha ntago byifashe neza harabura iki ikintu kibura nuko iyi generasiyo nshyashya bagize ubumwe barakoranye barafatanya nyine ibintu byabo biraboostinga bya hatari ariko generasiyo yabanje buri wese afite uko yagiye nyine abona ibintu abona kashi akajya ku ruhande undi akabona kashi akajya ku ruhande bituma bwa bumwe bari bafite bubura urumva rero n'umuntu ugiye kubafasha cyangwa kugira ute na afasha abari kumwe mana kandi movement yihari iri y'abantu benshi niyo nyine iba ugomba gukora barakora ntese nk'ubu ngubu hari nk'abantu nka bulldog heruka ingoma ye ryari Jay Polis ariko nujya kureba umusaza kabaka ni umusaza turamwubaha niyo respect irahari ariko man iyo udakora nyine gake niba umubuze muri iki gihe wibaza mu myaka ibiri bizaba bimeze bite nyine umuntu uri gukora niwe twe niko nkundi reality y'ubuzima iteye ubuzima bugendana n'uhari ariko muno minsi hip hop ya kera ibigomba gushimirwa cyane kuko aba bato n'abaho bari kunyura
nabakuru bahaharuye cyane bubahwe nyine bubahwe ariko ntibikuyeho yuko kuba ari abo kubahwa nyine ipiganwa ryacyari ryarindi umwana araza mu gapiganwa kandi ari muto yego kandi akaba yanagukorana so iyo wiraye rero ngo warakoze ngo igihe biba byapfuye uko wabaza cyane muri bose nende bomba bazani grand person yego kubera ko grand giye kuri ngewe niwe muraperi nkunda nkunda lyrics ziwe kandi ugiye no mu bandi baraperi benshi nyine bakubwira ko grand mu myandikire imibereho ari pose buriye yushoboye ikintu kaburi na pose cyane hari ukuntu abantu bakurura yarankuruye namukunze Bose naraziririmbye ariko sinekereza ko kuri fame bagenzi be bagize byibura we ariyo yagize byibura ngo byange haraho byigeze kugira twaramumenye ariko na okazio nyinshi tuzi nyine zibyara amafaranga nyinshi twamenye kuri Green kandi Green ni umuntu nyine abantu ari dope byahatari kuri tarare mubakera ninde ubona mushobora kuza mukagora battle mubakera umbwiye extra muri ubu ngubu mubakera none ngere ikintu ndiko uri turi kuvuga uri kuri standard twa Bose twakora yego uri kuri ndavuga uri kuri standard nkuko nabandi bavuba Bose mwakora ariko ari umwe uri kuri standard ushobora kuvuga ati uyu Redman biragoye kubera ko Redman sinekereza ko kuri ahantu ageze yajya kuvuga ngaraje ngaraje ngo dukore bato ariko ibintu bisabwa nyine kugira ngo umuraperi nyine abafite cyakintu twahanganira arabyujuje ritime ndi kuri standard n'umuntu uri ritimike amapattern arahindura nyine akakugira ngo gutwikwaye kuze kuryoha lyrics is really strong ni dope ameze neza genero tukivuga kuri genero rero genero bura dufite amateka ukuntu kera nigeze kujya muri unlimited ukuntu nsangano riyaga nyine ari muri studio niki kera ko nyine nge ibintu bya bato ni ibintu nakunda urumva noriyaga nyine ikintu narindimo ndakubwira uragira umusangaye oya ndundi twari turi muri studio urumva nuko nayo kugiye kera twari group na ba papa Cyangwe n'abandi baji tujya gukora music muri unlimited cyo gihe hari producer Evidence urumva nyine narakuze nyine ndi umuntu ukunda kwiupdatinga kuri music yo hanze nundi kintu cya battle bya hatari numvaga muri Byose duwe yagenda tumaze ku battlinga urumva nari mfite amateka nzi kuri Noriega ama freestyle yari umwami wa freestyle amuha bora ka improvise ari nk'urujya akaruta kukumva ahita urugura nyine nkura numva nshaka kuzahura nawe ngo tu battlinga duhuye mbimwatse mubwiye ati nyine twakora ka battle niki tukajaminga gake arakara bya hatari hafi no kuri meneramo ariko nekereza ko nyina aciyemo igihe basangara nabyibagiwe cyabo yaba nanyo nyina urumva bari abajama bako gihe twari abaprofitaga kubera ko nabo nago life yari imeze neza twari abaprofitaga tukabakoresha nyine ama bukora bo buraho buri kiriciri urumva 10 nanubwiye namenyaga ko mwakoranye na PFLA we hari no munsi yandengeje arabura twapanze gukora nana peshe arabura urumva nanubwiye nakwibuka ko mwana buranga bari abajama Pifa na papa Cyangwe bafitanye collab ariko Pifa amamya ko nabyaza kubera ko bafitanye collab yitwa akaburani kaboneke ndayizi nyine umva papa Cyangwe boyzi ni ukuva kera mu bwana collab ndayizi nyine narana vibe inzi gihe kinini ako simamya ko Pifa yo collab yizi ariko buryo amubwira gahunda buraya abayizi nayazi kabisa ngingi ni cyacago oya biranye no nyine byo kagapingane ka hip hop ase birakwiriye ko umwana papa yabwira umwana we ngo gutya na gutya ahubwo hariya uzi ikintu cyari gikwiye kubaho se hariya nyine ugaidinga umuntu yarahubutse ibyo yakoze cyangwa ni nuko afite mentalite sibyo ya hip hop yo muri Amerika kumva ngo udisi bundi reka nkubwire n'abantu bakora amabato sibyo buriya kwita ushaka kwata ku muntu nta kintu kigaragaza ko byibura we abishaka buriya ni amakosa yego buri kintu kiba kigomba kuba mugomba kugira ako kantu mwereka audience abafana ko wenda hari agaping ariko simamya ko Pifa na papa cyangwa cyangwa kuri no guhure iyo beef yakaba yigirana na bulldog ya jepore ari ahantu rero ngiye mamya ko bitari fresh bya Pifa yakoze ari hanyine tubona ko byonye ahubwo umeze nk'ushaka ihangana kandi ku muntu nyine ukwire kuba yakuba hano araku ya kubera ko simamya ko papa cyangwa yajya avuga karenze Pifa
PFLA SP abantu benshi mamya kubera ko nge papa cyangwa ndamuzi yavaye binza boro za PFLA giye kene no muri interview wumvaga vanga yeye ibintu byose nyine ni PFLA nyine PFLA ya SP abantu benshi abapeti ba hano street PFLA turamwubaha respect ariko naye nagashaka kuzana kano kameze nkihangana naho bidakwiye aho bikwiye ihabe aho bidagiye bari ku beefingana na Jay Polly ndabikunda ni showbiz ako singo mwango buri kintu cyose kigiye kuba showbiz n'ikidashoboka No kwicisha agashishi ikiboye. Oya. Na aho washatse kuvuga ko umwe muri bari ari ishishi. Oya. Eh ndaribuye. Ndaribuye. Katubyore. Gurutyo nagoro byabihuye kubera ko bose barashoboye bari ku standard ariko kubahana nyine yabikuye kuba muri. Mu minota nyuma ndibwo turuze kugana ku ndirimbo yawe. Ndagira ngo tugende tugana cyane cyane kuri hip hop cyo uryi hagaze muri na mezi. Kenya trap biraje. Ariko iranagenda. No bitindeho buriya nyine ukuntu isi meze ukuntu hip hop maze kuyibona iri gusaba kwiupdatinga niba haje style yikore ariko numva ari n'indi yaje kuyupdatinga niba umusaza iminsi ishize twemeraga atabasha kwiupdatinga ngakora ko kadrill n'abafana ba drill baboneka hari hari umwana ish Kevin uri kubikora barahita bamukurikira yego uri kumva gake nyine ko ibintu biza niwe update ukajyana nabyo bintu namahoro ariko nutinda ugashaka nicyo nyine ndi kukubwira abaraperi bakwamiye muri ya hip hop nyine abantu bita ngo disco nubwo atari ko bimeze ni haza za trap ni ariyo movement yari kunzwe nibabikora basigarana n'ibyabo hariye aba trap banze gukurikira izindi style zaje baragoma hariye muri trap reka drill nayize ejo hazaza nibindi ariko nyine umurava zakora bizavamo yazamuka kinya trap cyararangiye kuvuga kano kanya bwongi nyukurabona mu matwi yaragabanyutse cyane yabara ari ikintu bakuri kongereka zamuka Okay, kuno bimeze rero. Ubundi biterwa na movement abantu bari kujyamo cyane. Yego. Niba abapeti bahari benshi uri kumva bajya babyuka ngo bagiye muri studio bakita bajya muri drill. Urumva niho drill nyine ni ifite kimu bu ngubu. Yeah. Ariko habaye ikintu gituma habaye nk'umuntu wongera akabakubita ya trap y'ubwenge. Yeah. Abantu menshi mundi narwo baza hano bari muri iyi music. Ntago bazi style bashoboye. Yeah. Buri nyine buri hari ukuntu style ziza ukaba wazikora ariko zinaha naho ufite imbaraga. Haraza drill ugasanga nyine hari abapeti hari abari hejuru bari ku ruhembe ibyo bakora bazi bo bameze gutya naho n'abandi nyuma batazi ibyo barimo bo bagenda nk'umuyaga aho baguye bakagwaho abo rero nibo bica ibintu niba baguye aha muri drill basigara abahangisha kubera ko hari abahajyanye akavuyo baragiye no muri drill nawe bazahangisha ariko nekereza ko umuntu yakabayezi hano hose akaba equilibre yo hip hop bumva n'abantu bakiyikora kandi bari bayise bayishobora ubuse ngindirimbo zino style zikubitwa buri munsi nihe ndirimbo akanya ugiye wagiranye n'akanyarira jisho umwamuganje umucakara w'ikaramu na ndirimbo wagereranya na ziriye ubwo rero urumva ntagaruko zarimbi ahubwo abantu nyine barashamaye cyane bajya mu zindi ariko nekereza ko na trap nagira agenda nyine ngirangire kubera ko ba betray baracyazi kubita kandi ariko niho bigana to Kevin we rero mu kanya gatoro muvuzeho umubona ute shaka umuhungu ari dop bya hatari afite vibe yiwe ubona ko nyine hari ikintu yazanye urumva nga trap twayobewe baje bayitirira ari benshi rumwe iki ariko nga ubundi nga drill nge bwa mbere nyimenye nyimenyanye umutipe witwa ririmba aba muri click nyine ya round sound yaba ish Kevin nabandi ish urumva we yakubitaga trapish yari umu trapish yego nago yakoraga drill na drill yarayikoraga ariko nyine we yari based cyane kuri trap yego noneho wo bita ririmba we yakoraga iki yakoraga trap nuze yingi nyine drill none no kubera ishari warumeze neza muri iyo minsi abigiyemo bisa nkaho ya style zikaita ari we yirundiraho okay ariko urumva ko wo bitarimba nge none nabanje kwimenyeraho ariko aho umusaza yaje urumva twabanje kumenya muri trap yaje afite lyrics zitandukanye ziwe nyine wumva nyine ufata attention ukazumva umva zijimije cyane ariko zumvikana zirimo nubwenge afite none ikitwa low urumva mu majwi iyo umuntu aririmba hari ijwi riba ari ryo hejuru yeah. n'uhari na low
low akenshi kuri instream icurambwa na bass nyine afite low wiryoshye bya hatari hari ahantu igeze kujya ari habaye jam session nyine y'abaraperi round G yagiye kuri stage araririmba nyine ukagira hari ukuntu afite ikibezi kibyibushye nyine gituma umuntu kugira ngo umuntu akundwe buri ni ibintu byinshi so kuba wandika neza afite uburyo dripping abiri biri updated nyine nyine afite ibintu byinshi bituma umuntu amukunda iyo low swag imiririmbire still akora bituma ibintu benshi bamukunda bya tano tugareka ku ndirimbo zawe noneho career yawe imeze ite ubunyundo nyuma y'imyaka 3 uraza hanze ufite indirimbo zingahe bimeze bite imishinga mishyashya imishinga mishyashya rero kuntu imeze hano ntago biba byoroshye urumva ibihe twari turimo ni ibihe bigoye cyane ntago nyine kubona opportunities zo gukora cyane biba byoroshye yego ariko hari nyine gake mu bushobozi umuntu arakora urumva hari udushot twagiye tuboneka umuntu aduhugiramo ama repetition kubera ko ukora live music repetition ni ikintu cya mbere urumva umwanya wa studio nago hari nyine hasohotse imwe hasohotse yitwa mu buto kuri YouTube channel kabaranwe icon uragenda bakireba nayo nizo stage mba mvuga nakoze sa magambo nyine ngo ndi gutuburira abantu bageho babirebe bananjaje ngavuga ati ibiri murabizi cyangwa nubizi naho ku bijyanye na kare nyine umuntu abiye updating yiho ubumenyi avuga ati style nyine ibiri based ni ibiho umuntu abagomba kuba afite yujuje kugira gakore bino nibi ngibi gake gake rero mba nze style nayikora gute ritime yagenda ite nyine na style wapfa kuzana ngibe nshyashya kuri ngewe yego biba bigoye arya social media zawe zose social media Instagram ni kabaranwe icon Twitter Facebook TikTok ahantu hose no kuri YouTube hose ngiye gushaka uburyo bwose mvugana na extra mbere yo gusubira ku ishuri nsanguhuse amtipe ndamukunda bya hatari numva ndakora igishoboka cyose nzamuhuse kubera ko uri amtipe mbaye nk'umuvugaho gato muzi gihe kinini yego urumva nabanje kumona marushanwa yari arimo ya Abista yego mbona nyine uburyo ari umutipe ufite creativity mu miririmbire mu myamba afite speed noneho bya hatara gukangisha iki niki kandi ni umutipe open nyine ari musical cyane kurusha ko nyine ibintu bye bizamo ngo kwicuruza business iki niki we akunda music kurusha ibindi urumva ibintu bya batara byumva arabyumva nyine yari updatinze kubera ko hano mu Rwanda abundi bato ni ikintu kiri part of music ariko ya hip hop cyane yego abantu bahano baragiye bakora igice gusa bakora kuririmba iki yibabwiye bato ababyeyi leta yumva kugiye kumusebya ngo gutukana ngo iki kandi bato ni ikintu kiri easy nese naga basani babahuriza wenda muri America ni buryo bireba yego ya ama radio station akabatumira ba Kendrick bagakora amabato nabande Kendrick yisabira umufana we gutya sanze hariya muri stage akambwira akubira ko state abapeti babari updatinze bya hatari akaza umpeti afite notion kuri hip hop niki Kendrick akamusaba ngo amba bari ukaza ibyo bintu simpamya kumusani umubwiye bato ahite umfungura musuzuguye ngo ari hejuru ngo yakoze igihe ngo umusabye bato ngo nokumusuzugura niki ariko bato nge kubera ubuzima nabaye mubwiye music ya hip hop niki n'ikintu nakunze cyane numva nyine nagakoze igihe kinini gishoboka reka dusoreze mu kantu ngira uzamuke nyine bwawe byo ubanze ubereke nyine okay ndarangwa ko nakantu kameze boro ngiye kubaririmbira ni story yego ariko ni story ikinwa n'abantu babiri urumva ni kwa kunduza n'umwana mu rugo uje ku mu present ababyeyi eh umukobwa none wa mu present ababyeyi ejo ugasanga via wa mu presence ni waryagaho yahise amutsindira niyo muri make nta kintu gikora none iyo ngize gutya rimwe ni umwana uri kuvuga kabiri ni via uri kumusubiza muri make ni ikiganiro okay yo nabuze ubwenge umunsi njye nkwereye kumukazana ati muzehe ngo uyu mwana dukundana sana utangira kurabye indi minyumura mujyana nsiga mu gahinda rwose ucana inyuma mama wibabara bari boni benshi no mu Rwanda igihe kizagera ubona undi nawe ugukunda gusa ubutaha rwose nawe ujye ugira gahunda ukunda umwana ushyire mu mago batamujyana winkora mu gisebe ruseho byita ipamba icyakubwira uburyo gutereta ari urugamba wimujyana have sigaho kinkoni zamba ndacyamukunda rwose nubwo yigize manyanga anagu
kugura agakoti maze utaho ubukwe bwacu umwana yagutaya kurora ibyo urabizi naho ibyo kwiriza upfukamye uri musaba cyane kuri nje n'ubusa burya mbifata nk'amahane windusha umujinyo ndirige na mamuzehe uri umugome muhe zawe n'inki zabihehe igihe twamaranye n'inkumwanya nataye babajwe no dukufi twanje twose namuhaye sigaho wirira dora abakobwa n'inka bisi kandi nani kidasanzwe ngoze turi kwisi muzehe uratuma mivuga hanze mu miryango bose babimenye kuko azanura busambo ubuse kuki mu rukundo mindutse agatambo kandi naritajyari yo kurekura inyambo amatama amasana sabiri nk'igisigati abana bubu bakorana n'ufite umugati wahoza ari umukunzi ubu ni mukeba wa Mary yaba yansigaga gusa najyanywe na Perry n'ubukene byose bitewe n'ubushomeri reka gahinda kanje ngasuke mu marikeri urakoze ntacyo narenza bro crash merci beaucoup.